Ngenda kulaba Oh, Katonda. haleluya! Amina. Ngo umutima wanjye Omutima gwange umarwa n'urukundo guyayanye nnyo rwo kubona Imana. Gwakulaba Katonda. Nkumbuye kubona Imana. Njagala kulaba Nkumbuye Katonda. kuyireba. Njagala kulaba Nkumbuye Katonda. kubonana nawe. Njagala kusisikana Katonda. Ndayikumbuye. Mpulira muyayanira, mpulira mu misinga. Amina. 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 Amen. Hari abagabo batatu Waliyo abasajja basatu batemera Yubu, baali tebakkiriza Yobu, batamwemera. Nga tebamukkiririza. Abagabo batatu Abasajja baali basatu batamwemera. baali tebakkiriza Yobu. Nguko nawe, Nga ggwe, nguko nawe naawe kenyini ufite abatakwemera. Olina abantu Nawe abatakukkiririzaamu. urafitwe. Naawe olina abantu, Ufite abatakwemera. olina abantu abatakukkiririzaamu. Ufite n'abakwemera. Olina abakkiririzaamu. Ufite abakwemera. Olina abakkirizaamu Ufite n'abatakwemera. n'abatakukkiririzaamu. Nawe urahagatiwe. Era naawe ate oli bubi. Nawe ntiworohewe. Naawe toli bulungi. Kandi aba bagabo Ate abantu abo basatu baraguhagurukiye. bakuyimukirako. Amena. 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 Dawidi we, Dawudi oba Dawudi ngo yari afite yalina abagabo bamwanga, abantu abatamwagala, nga tebamwagala, batamwemera, nga tebamukkiririzaamu, basumba nga bangi, umusatsi nga basinga obungi wo ku enviiri mutwe ze, ubwinshi. Enviiri ze Obungi. Obungi. Nubwo yari afite abanzi bangana gutya, Wadde yalina abalabe bangi, batamukunda, nga tebamwagala, ntibyabujije tebyajjawo Imana Katonda kunamugira umwami. okumufuula kabaka. Haleluya! Hagati, Makati, hagati wakati awo, y'abo bantu bangana gutyo, w'abantu abo bamwanga, nga tebamwagala, basumba umusatsi abasinga enviiri ziri ku mutwe gwe, nawe nubwo bakwanga, wadde tebakwagala, baragorwa n'ubusa. Bakukyayira bwereere, batawanira bwereere. Totya, totya. Ibyo Imana yakugambiriye Katonda kye bizagusohoraho. Agenda kituukiriza. Ni Imana itavuguruza. Katonda tebamujja mu bisuubizo bye. Katonda yogera nebituukirira. Amen. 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 Twasomye ngo niyifite, Twasomye ekigambo kigambo niyifite yayina ibisabwa. Bye tumusaba. Haleluya. Amen. Amina. Amen. Amina. Noneho bariya bagabo batatu Abasajja basatu abo batemeraga Yubu, baali tebakkiriza Yobu, batemeraga Yubu. baali tebakkiriza Yobu. Ariko Kanyamigezi, nitwa Kanyamigezi. Ay, wowe. Batamwemeraga Yubu. Bale tebamukkiriza. Turebe amazina yabo. Turabe amanya gaabwe. Dusoze. Aba basajja tukomekereze. Yubu, Yobu, igice cya 8. Essuula 8. Turebe umugabo wa mbere Turabe omusajja esooka yali tayagala Yobu. Utaramwemeraga. Baali tebaagala Yobu. Ku mutwe w'amagambo, Waggulu ku bigambo ebyo, ku mutwe, Heading. Title y'ebigambo ebyo, handitswe ngo kuliko Biludadi Birudadi ahamya Yubu nga ajulira ewa Yobu uburyarya, obukuusa, abwira Yubu ngo uri indyarya, n'agamba Yobu mbu oli mukuusa, kandi mu nshuti ze ate mu mikwano gye yari inshuti ye. Yali mukwano gwe. Reka twumve uwa kabiri. Tuwulire owokubiri. Twumve uwa kabiri. Eh, tuwulire owokubiri. Ku gice cya 8, Olunyiriri lw'omunaana, 11, 11. 11, essula 11. Twumve umutwe w'amagambo. Waggulu ku title y'ekigambo. Reka dusome. Tuwulire ekigambo ekyo. Zofari Zofaali oyo nawe ahamya Yubu naye n'ajulira uburyarya. N'agamba mbu Yobu mukuusa. Bibiliya za mbere Bayibuli ezasooka ziteruye izi ngizi z'iki gihe, nga si zino z'ennaku zino, ziranditswe ngo zigamba nti uyu mugabo ono musajja witwa Zofari ayitibwa Zofaali ngo yahamije Yubu yagamba mbu Yubu ngo uri indyarya, mbu oli mukuusa, uri n'umunyabinyoma, ate gwe oli mulimba, uri n'umunyabinyoma. Oli mulimba. Iz'iki gihe Ez'ennaku zino ntabwo iryo jambo rya kabiri ekigambo ririmo. ekyo tekiriimu. Reka twikomereze. Katugende mu maaso. Ntabwo nazanywe no kubaganiriza Sase bagamba kuri za Bibiliya. Ebya Bayibuli. Mube maso. Mubeere buli ndala. Bari kuvana amagambo ya Bibiliya Bajje ebigambo ebimu mu Bayibuli bakandikamo ibyo bishakiye. Ne bawandikamu bye baagala. Ariko reka twikomereze. Yeffe tugende mu Ntabwo maaso. aribyo byanzanye. Si bye byandeese. Twiganirire Tunyumye kwaba batemeraga Yubu. Bano tebaali baali tebakkiriza Yobu. Nababwiye ko ari batatu. Nabagambye mbu baali basatu. Tumaze gusoma babiri. Tusomye babiri. Dusoma uwa gatatu. Soma omusajja owokusatu yali tayagala Yobu. Ku gice cya 22. Essuula 22. Haranditswe umutwe w'amagambo. Waliwo ebigambo ebigamba nti Elifazi Elifazi amuhamya ko ng'ayogera nti icyaha ng'agamba ekibi aricyo cyamuteye ibyago. Kye kyamuleetera ebibi Yobu. Oh. Aramubwira ngo hari icyaha wakoze N'amugamba mbu olina ekibi kye wakola kizwi n'Imana. Ate kimanyi Katonda yakimanyi. Nta wundi muntu ukizi. Teri muntu mulala akimanyi. Nawe urakizi. Naawe okimanyi. Icyo nicyo cyaguteye ekyo kye kyakuleetera ibyago byose ebizibu byonna wahuye nabyo. Bye wasinkana. Nicyo cyatumije kye kyaleesa Abasabeya abantu biroha mu bintu byawe n'Abakaludaya. Abantu bajja ne babba ebintu byo barabitwara ne babitwara. Ni ukubera icyo cyaha cyawe. Lwakuva nga wakola ekibi ekyo. Ibisigaye ebisigadde umuriro guva mu ijuru omuliro gwava mu ggulu urabitwika. Ne bigwokya. Kubera icyo cyaha cyawe. Byava ku kibi kyo. Icyo cyaha wakoze. Ekyo ekibi kye wakola. Ikindi ekirala icyatumye ekyaleeta abahungu bawe abatabani bo barindwi 7 n'abakobwa batatu n'abawala bo basatu bapfira rimwe ne bafiira mu lundi wabigizemo uruhare. Gwe wabikola wakola ebibi. Wakoze icyaha. Wakola ebibi. Icyo cyaha ekyo kibi cyatumye kye kyaleeta abahungu bawe n'abakobwa abatabani bo n'abawala bo bapfa. Ne bafa. Cya gatatu ekyokusatu icyaha wakoze ekibi kye wakola cyatumije kyaleeta umubiri wawe omubiri gwo nga gulwala okulwala gukunukiraho ne gukunyugunyirako ubikinukizwa n'ofuuka omuntu awunya buwunya gukuboreraho n'ofunda usigara urukunukira abantu n'osigala ng'owunyira abantu kubera icyo cyaha wakoze. Lwakibi kyo kye wakola. None kaakati uzapfa nabi. Ogenda kufa bubi. Imana izakwica nabi. Mukama agenda kutta bubi. Uzapfa nabi. Ogenda kufa bubi. Ntikorana n'abanyabyaha. Gwe totambula Imana n'ababi. ntikorana n'abanyabyaha. Katonda takolagana n'abantu ababi. Reka twumve. Katuwulire. Yuba agiye kubabwira. Yobu we yabaddamu ebigambo bye yabaddamu. Agiye kubabwira ati mwitonde. Bwe yabagamba musuliremuko. Ati mwitonde. Mulindemuko. Njyewe ngiyizi. Nze neemanyi. Ngiyizi. Nze neemanyi. Igice cya 9. Musome igice cya 9. Sura 9. Arabasubiza ati n'abaddamu nti mwitonde. Mukakane. mulindemuko. Mwitonde kabisa. Mulindemuko. Njye ngiyizi. Nze neemanyi. Ngiyizi. Igice cya 9 haranditswe ko Essura 9 waliyo ebigambo ebigamba nti Yobu Yobu yemera ko ari umunyabyaha. n'akkiriza mbu mukozi wa bibi. Yemera ko ari umunyabyaha. N'akkiriza mbu mubi. Mwonoonyi. Ahakana ko n'agaana ko atari indyarya. N'awakana mbu si mukuusa. Sindi indyarya. Nze siri mukuusa. Icyo nzi ni umunyabyaha. Kyemanyi nze ndi mubi. Sindi indyarya. Naye siri mukuusa. Sindi n'umunyabinyoma. Ate sirina Mulimba. mulimba. Ikindi ekirala ndiyizi. Nze nemanyi. Nta n'icyaha nahishe. Sirina na kibi kye Nta nakweka. cyaha nakoreye Imana. Teri kibi kye nakoreye. Ngewe ndiyizi. Nze nemanyi. Oh haleluya. Amen. Niyo mpamvu twasomye. Kyova twasomye. Avuga ngo nzareba Imana. Wagamba mu nja kulaba Katonda. Nzirebera Imana. Nja kulaba Katonda. Amaso yanjye Amaaso azayirebera. gange gagenda mu kulaba Aba Katonda. bari kumbeshyera. Bano bampayiriza. Ntabwo aribo bazandebera Si Imana. be bagenda okundabira Katonda. Babirudadi Babirudadi na ba Zofari ne Bazofari ntabwo aribo bazandebera tebagenda Imana. kundabira Katonda. Haleluya. Yesu Nzayirebera. ngenda mwerabira. Abanyanga Abankyawa nzandebera Imana. tebagenda kundabira Katonda. Humura. Humura. Haleluya. Abakwanga Abakukyawa ntabwo aribo bazakurebera Imana. tebagenda kulabira Katonda. Humura. Totya. Amen. Amen. Kandi Imana Ate Katonda niyo ifite ijambo rya nyuma yalina ekigambo ekisembayo Kuri wowe. ku bulamu bwo, kuri wowe. Kugwe, ku nse. Iyo ivuze ngo baho, Bagamba mbu baawo, baho. Obeerago. Iyo ivuze ngo rya, Bagamba mbu lya, urarya. Olya. Haleluya. Hey! Iyo ivuze ngo wubahwe, Agamba mbu bakuwa ekitiibwa, bakuwa ekitiibwa. Amena. Amina. Babyanga, Babakkiriza babyemera, banga tebakkiriza, kuko ariyo ibivuze. Kubanga Katonda yeyayogera, Wubahwa. bajja kuwa ekitiibwa. Irategeka bigakomera. Amena. Yabwiye Dawidi, Yagamba David, yabwiye Dawidi yagamba Dawidi, ati nzagutegurira nama nja kutegekera ameza emeeza mu maso mu maaso y'abanzi bawe. g'abalabe bo. Oh, haleluya. Abanzi be. Abalabe ba David. Twasomye ngo Twasomye nti ngo bari basumba umusatsi, baali basinga enviiri umusatsi wo z'omutwe gwe ubwinshi. Obungi. Ariko Imana Naye Katonda, inamutegurira ameza, Katonda n'amutegekera emeeza, imutegurira umunsi mukuru n'amutegekera olunaku mu maso olukulu yabo. Mu maaso gaabwe. Nawe humura, Nawe totya abakwanga. Abakukyawa. Oh, haleluya. Amina. Komeza wubahe Imana. Gwe sigala ng'owa Katonda ekitiibwa, Izakubaha. agenda kuwa ekitiibwa. Izakubahisha. Agenda kuwesa ekitiibwa. Izakubahisha. Agenda kuwesa Mu ekitiibwa. badashaka kukubaha, Bantu abatayagala kuwa kitiibwa, izabategeka agenda balaga bakubahe, bakuwa ekitiibwa, babishaka, baba baagala, batabishaka. oba tebaagala. Mureke mbabaze. Kambabuze ekibuuzo. Kababaze ikibazo. Kambabuze ekibuuzo. Perezida, President, iyo bari kwiyamamaza, baba nga bakuba akalulu, Bari banoonya kwiyamamaza. akalulu, bali mu kampeyini, bakaniganira uwo mwanya, ne balala nga balwanira ekifo ekyo. Ekifo. Iyo abaturage Abantu aba bulijjo babonye bwe balaba muri abo babiri mu bantu abo babiri hari umwe wegukanye amajwi menshi, mulimu mbo afunya Obururu bungi. Obururu bungi, ba bandi bari bagiye kuri uwo bali abagenda kwoli atafunye babonye obururu amajwi bungi, makeya, alina obururu obutono, bahita bavayo, bakyuka bakigira ku murongo ne bagenda ku layini kuri wa wundi kono babonye amajwi menshi, alina obururu bungi, nubwo bari batamushaka. Wadde badde tebamwagala. Yagiye kweguka Yamaze okufuna intebe, ubutware, obuyinza. Babandi batamushaka Bali abatamwagala nabo bakaza imbere. bali nabo bajja Ati uradutegeka. Ne bagamba nawe ojja tukulembera abaagala Yabaye umutware. kuba yafuuse obuyinza. Imana icyubahiro, Imana icyubahiro. Twemukama ekitiibwa, twemukama ekitiibwa. Ekitiibwa kya Mukama. Haleluya, haleluya, haleluya. Humura, ntabwo wibeshye. Tewerimba. Tewabula. Ntabwo wibeshye Tewabula. kuza kubaha Imana. Okujja okuwa Ntabwo Katonda wibeshye. ekitiibwa. Tewabula. Waje kubaha, Wajja wano, waje kubaha wajja okuwa ekitiibwa nyiribintu. Nannyini bintu. Nyiribintu Nannyini bintu niwe waje kubaha. Gwe wajja okuwa ekitiibwa. Nyiribintu rero, Nannyini bintu iyo abonye umwubahe, walaba ng'omuwadde ekitiibwa, nawe arakwitegereza. Naye akwetegereza. Uyu mwana nzabimuha. N'agamba ono omwana ngenda bimuwa. Nzabimuha. Ngenda bimuwa. Nzabimuha. Ngenda bimuwa. Nubwo ndabimuha none, Wadde nebanga ariko simuwadde nzabimuha. naye ngenda bimuwa. Ku saha yanjye Ku ssaawa yange nzabimuha. Ngenda bimuwa. Nzabimuha. Ngenda bimuwa. Amena. Amen. Amena. Amina. Amena. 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 Yobu Yobu yahuye n'ibigeragezo yasinkana okugezesebwa byinshi cyane, okugezesebwa kungi, n'inshuti ze n'emikwano gye zimuvugiraho. Ne bamwogererako. Uzasome Soma igice uzasome osome Yobu 42. Yobu 42. Yobu yagiye imbere y'Imana, Yobu yagenda mu maaso ga ajya Katonda kubaza Imana n'agenda n'abuza nk'uko Katonda waje kubaza Imana. Nga bwe wase kubuza Katonda. Uzabitangirire ku murongo ku gice cya 23. Tandikira ku runyiri rwa 23. Niho yatangiye ajya imbere Bwe y'Imana yatandika n'agenda mu maaso ga Katonda kuyibwira agahinda, n'amugamba ennaku ye, kuyibwira umubabaro, n'amusindira kuyibwira ennaku, ibibazo afite. N'amugambira ebizibu bye yalina. Kuri 42, 42, umurongo wa 5, n'olunyiri lwokutaano, ababonanye nayo, n'asinkana Katonda. Ababonanye n'Imana. N'asinkana Katonda. Ababonanye n'Imana. N'asinkana Katonda. Ababonanye n'Imana. N'asinkana Katonda. Nawe ubonane nayo. Naawe osinkane Katonda. Hereza mugenzi wa mukuru ubwire ati nawe ubonane n'Imana. Muno ekibazo ogambe mbu naawe. Usikane Ongera Katonda. umubwire kimwe uyu mugoroba ubonane n'uyu mugoroba. Yego. Amen. Amina. Yobu Yobu abwira Imana n'agamba Katonda kuri uwo murongo wa gatanu olunyiriri lwokutaano w'icyo gice cya 42. Olunyiriri lwokutaano. Abwira Imana, abwira Imana N'agamba Katonda ibyawe, namugamba ebyange ibyawe, Ibyawe. Ebibyo ibyawe ebibyo Katonda nabyumvishaga amatwi, nabiwuliranga mu matu gange, ngabisomana muri Bibiliya, naye ngabisoma ne mu Bayibuli, none amaso yanjye naye n'amaaso gange ari kukwitegereza, Narabibonye. gabyetegereza, ari kukureba. Gabiraba. Ngiye kukubaza, Ngenda kubuuza, koko ndi indyarya? Nze mu butuufu Katonda wange nze ndi Ndi mukuusa? umunyabinyoma? Era nze ndi mulimba? Abana banjye bapfuye N'abaana ni bange ukubera icyaha? bafa lwa bibi Ibintu byabwe. byanjye basabe babyoroshemo, Ebintu byange bye batwala barabijyana, ni byonna ukubera ibyaha byanjye? Byali bibi byange. Umubiri wanje Omubiri gwange uri kunukiraho, guwunya gumpunya ni guwunya. ni icyaha nakoze? Kibi kye nakola. Imana iramubwira ati: Mukama namugamba gwe gumikirize. "Reka mpamagare ba bandi Kampite bali bagusuzuguye." bakunyoma. Ahamagara umwe muri bo. Nayita omu Uzasome ku murongo wa 7. Osome olunyiriri lw'omusanvu. Aramubwira ati: "Umva, Namugamba nti, wowe na bagenzi bawe, gwe ne bano, ntabwo mwakoze temwakola ibyo nshaka ebirungi bye njagala nk'uko umugaragu wanjye Yobu ng'omuddu wange Yobu abikora. bwe yakolanga. None mwishakire ibimasa Mwe munoonye ennume, n'amapfizi, munoonye ennume umwe nungi 7, 7, n'undi 7, n'omulala 7, amapfizi 7, ennume 7, n'ibimasa 7, era ennume 7 7, 14." 14, ennume 14 z'ente. 14, 14, 14. 14, 14, 14. Mubijyanire Yubu, Mutwalire Yobu, umugaragu wanjye, omuddu wange, umugaragu wanjye, omuddu wange, abasengere, abasabire, abasengere, abasabire, kuko ari we, kubanga yeye niwe nemera. Gwe nzikiririzaamu. Nubwo mutamwemera, Wadde temumukiririzaamu, nubwo mutamwemera, wadde temumukiririzaamu, niwe nemera. Nze gwe nkiririzaamu. Abasengere. Abasabire. Ndabagenzereza, Mbakolere. ndabagenzereza, Nze ndabagenzereza, mbakolere. Ndabagenzereza nk'uko ubupfapfa bwanyu buri. Ndeme obakola nga bwe muli mmwe. Ndabagenzereza Ndeme obakola nga bwe muli, nk'uko ubupfapfa bwanyu buri. Obusirusiru bwammwe bwe buli. Mwebwe muri abapfapfa, Mmwe muli basirusiru, ariko umugaragu wanjye Yubu naye omuntu wange Yobu ndameze ngamwe, tali nga mmwe. Aranyemera, Anzikiriza, nanjye ndamwemera. Ate nange mukkiriza. Haleluya! Haleluya. Niba Imana ikwemera, Oba Katonda kukkiriza, abatakwemera abatakukkiriza bararushwa n'ubusa. Batawalira bwere. Oh, haleluya! Amen. Hereza mugenzi wawe umukono, umubwire ati: Wabune "Komera, omukono mugambe, komera." Wabura nywera. Upfa kuba wemerwa n'Imana. Kasita okkirizibwa Katonda. Kuba wemerwa n'Imana. Kasita okkirizibwa Katonda. Niba nyir'ibintu, Oba nanyini bintu, nyir'ibintu akwemera, nanyini bintu akukkiriza, arakwemera nyir'ibintu. Akukkiriza nanyini bintu. Imbuza kurahira utari nyir'ibintu, Oyo atali nanyini bintu, utakwemera, nga takukkiriza, afite igizi, alina ki nashaka arorere kukwemera, era alekeyo okukkiriza, ntacyo afite. Talina kyalina. We uri kwemerwa na nyir'ibintu. Ng'okkirizibwa nanyini bintu. Oh, haleluya! Uri kwemerwa nande? Na nyir'ibintu. Okkirizibwa nanyini bintu. Kwemerwa n'umukire, Okkirizibwa mugaga, w'abakire, ow'abagaga. Uri kwemerwa n'umukungu, Okkirizibwa abagaga nanyini sente. kwemerwa n'umunyembaraga, Okkirizibwa nanyini mugaga asinga abagaga. kwemerwa n'umugabekazi, Okkirizibwa utegeka bigakomera. Aragira nakikiriza. Uriho kubw'uwo nguwo. Oliwo kulw'oyo. Ntuzamuveho, Tomuvangako. ntuzamuveho. Tomuvangako. Imana isobanure, Mukama isobanure Imana Anyonyo Imana ayawule aya magambo, ebigambo bino, ayabasobanure. abibanyonyole bulungi. Muhaguruke dusenge. Mwimuke tusabe. Oh! Muhaguruke dusenge. Mwimuke tusabe. Mana, turagushima, Mukama tukwebaza, ushobora byose. kubanga oyinza byonna. Yobu yavuze ibyawe, Yobu yayogera bibyo, aravuga ngo uri Imana. n'agamba muli Katonda. Yesu, Katonda. Yesu, Yesu yaravuze ngo uzagaruka, yagamba mujja kudda, kandi nugaruka azaruha. Ate wonna ajja kuwumula. Umubiri we niwumara kubora, Omubiri gwe bwe gumala ngo okuwumula, azakureba. Agenda kuraba. Azakwirebera. Agenda kwerabira. Ngo amaso ye niyo azakureba. Amaaso ge gagegenda okuraba. Azakwirebera. Agenda kuraba. Saa yundi. Sigamulala. Saa yiba abandi bamwanga. Si bali abamukyawa. Ahubwo azirebera Imana. Wabula agenda kulaba Katonda. Kandi ngaye ariyizi. Ate yemanyi. Ijambo ryawe. Ekigambo kyo. Ugeza urabategeka. Wabalagira. Kujyana ibimasa. Okutwala ennume. Kujyana amapfizi. Okutwala ennume. Babijyanire Yobu. Ne batwalira Yobu. Kuko umwemera. Kubanga wali omukkiriza. Kuko umwemera. Wali omukkiriza. Kandi abo wategetse. Ate be walagira. Ntibamwemeraga. Baali tebakkiriza Ariko Yobu. kuko uravuga bikaba. Ye kubanga oyogera Barabimujaniye. Babimutwalira. Amaze Bwe kubasengera. yamala obasabira. Uramwunamura. N'omukola bulungi. Umukiza ibyago bye. N'omuwonya ebizibu bye. Umukubira kabiri. N'omukubisizaamu ebintu Yongera ebibi. mu mukire w'abakire. N'addamu n'afuuka omugagga Yongera mu mu bagagga. mukungu w'abakungu. N'afuuka omugagga mu Yongera bagagga. abyara abana. N'addamu n'azaala abaana. B'abahungu barindwi n'abakobwa N'abatabani babiri. musanvu Haleluya. Yongera mu mubyeyi. N'addamu n'afuuka omusajja. Yongera mu mubyeyi. N'afuuka omusajja. Ngo apfe ageze mu zabukuru. N'afa ng'akuze. Afite imyaka 100 Ng'alina emyaka na 40. 40. Abona abana be. N'alaba abaana be. Abona abuzukuru. N'alaba abazzukulu. Abona abuzukuruza. N'alaba. Abona n'ubuvivi. N'alaba abazzukulu. Apfa ageze mu zabukuru. N'afa ng'akuze. Apfa ashaje. N'afa nga omukadde. Oh, haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Satani Sitaani yashakaga ko Yobu akenyuka. Yali ayagala Yobu afe nga akyali Yashaka muto. ko Yobu akenyuka akiri Yali muto. ayagala Yobu afiire mu Ariko buto. wowe Mana wamuremye. Naye Katonda gwe yamutonda. Uramunamura. N'omuyimusa. Wongera umuha uburame. N'oddamu n'omuwa obulamu. Wongera kumuha kubaho. N'oddamu omuwa obulamu. Satani adufitiye imigambi mibi. Sitaani alina pulaani embi. Twese aha ngaha dufite imigambi mibi. Ffenna atulinako pulaani Ariko mbi. twamaganye iyo migambi mibi. Agambiriye ibibi ku bagabo. Aloosa bibi ku Agambiriye basajja. ibibi ku basore. Aloosa bibi ku Agambiriye ibibi bavubuka. ku bamama. Aloosa bibi ku Agambiriye ibibi ku bakobwa. bakazi, ku bakibuwala. Abakecuru n'abasaza. N'abakadde n'abakadde abasajja. Tuyambe Katonda. Dutabare. Tuyambe Katonda. Dutabare. Tuyambe Katonda. Kuko ufite imbaraga. Kubanga olina amaanyi. Dutabare. Tuyambe. Turengere. Taase. Nguko warengeye Yobu. Nga bwe wataasa Yobu. Tugukomeye amashyi. Kubira mu ngalo.